nuko nguko dutangiye filime yacu. Iyi ni episode ya 16. Niba wibuka neza ahangaha niho twari twagarukiye ndetse twari twanahabonye. Muyomba ageze hano yarangiza akabona umuzimu. Uyu muyomba yatangiye kwitegereza uyu muntu, abona ntabwo ari kumusobanukirwa neza. Gusa wibuke hano yarari aha yarageze ni impande y'irimbi. Yatangiye kwibaza ati mu mutima we ibyo nibyo yatangiye kwibaza. Atangira kwibaza ati uyu muntu we yaba arinde, ese uyu muntu bundi yabagamije iki? Ibyo ni ibibazo ari kwibaza. Uyu muzimu ntabwo yigeze amureba mu maso, nta nubwo yigeze amwiyereka, ahubwo yari amuteye umugongo. Ubwo muyomba arangije aravuga ati ahari naba ndi kurota. Ati gusa wasanga ibyo ndi gutekereza bishobora kuba ari ukuri. Ati sahari uyu nguyu yaba ari umuzimu. Ukurikire filime witonze. Ibyo ni ibibazo uyu mugabo yari ari kwibaza. Kiraciye ahangaha ari kwigendera. Gusa ageze hano hari amajwi make yatangiye kumva. Barakwereka wa muzimu nuko nguko yayisabura kugira ngo wemere yuko ibintu bikaze. Muyomba ageze gutya abona umuntu yari kubona mu kanya gatoya arabuze. Niko gushwekura, niko guhita atangira kwirukanka. Barakwereka hano Arafa yaje kuganira n'isafuriya. Arafa nuko nguko yaje atangira kubaza isafuriya. Arayibwira ati isafuriya, ndagushimiye cyane bitewe n'ukuntu wambaye hafi, bitewe n'ukuntu wanyitangiye ndetse ukaba wandangiye umuti. Mama wanjye akaba yabashije kongera kuba muzima. Ubu ngubu sazi tuvugana ndakubwiza ukuri yuko mama wanjye ni muzima. Atubwira ndabigushimiye. Maze iyi safuriya irangije iramubwira ati rero umwana mutoya, ati nta mpamvu yo kunshimira, ati gusa nabyo biba ari ingenzi, atariko ndakumenyesha yuko nzakomeza kugufasha mpaka, nzakomeza kugufasha kugeza igihe cyose unkenereye. Urumva mwana? Ati kandi nawe banashimiye uburyo uba uri kwitwaramo. Isafuriya irakomeza iramubwira ati mwana muto, ni ukuri nawe uba wagerageje kwitwara neza, kandi ndakubwiza ukuri yuko nzakomeza kukurinda. Buri kimwe cyose uzakenera kumbaza uzambaze, nanjye nzagusubiza, sibyo? Bivuze ngo iyi safuriya n'uyu mwana Arafa bivuze ngo begukanye intsinzi, batsinze. Uyu mwana araje aravuga ati si none isafuriya, ati ubu bivuze ngo ko twarangije gutsinda icya mbere, ko mama wanjye yabaye umuntu, ko yakize. None aho ngaho mudogo yaba yarekeye kungendera ku muryango? Ati icyo nacyo kimbwire, mudogo yaba yarekeye aho cyangwa aracyakomeje? Maze iyi safuriya iramubwira ati rero Arafa, iramubwira ati mudogo ntabwo yigeze abireka, ati ahubwo ubu ngubu iki nicyo gihe yarangiza agashaka imbaraga zirenze izawe, yarangiza akagerageza kugira ngo imbaraga ze ziyongere, noneho kugira ngo azaze ari gukora ibirenze ibyo yakoze. Ati ubwo rero niyo mpamvu natwe tugomba kuba maso, maze tukarebera hafi umuryango wawe. Ntabwo nzigera ngutererana, nzabana nawe iteka ryose. Urumva mwana mutoya? Uyu mwana aravuga ati sawa isafuriya, urakoze cyane. Ati ngaho mbwiza ukuri, ubu ngubu ikigiye gukurikiraho ni igiki? Maze isafuriya iramubwira ati rero ikigiye gukurikiraho nk'uko nabikubwiye, mudogo agiye kuba yashaka izindi mbaraga. Uyu mwana aragira avuga ati si none twamutsinda dute? Ati ngaho nabyo bimbwire isafuriya, umbwire uburyo twamutsindamo. Maze isafuriya irangije iramubwira ati rero ibyo ngibyo ntabwo ari ngombwa kubikubwira, ati gusa ugomba kumenya yuko uburyo twamutsinzemo bwa mbere n'ubundi tuzajya duhora tumutsinda, ntabwo ari ngombwa ugashira tumenyera. Ukurikire filime witonze akantu ko kandi mbibutsa gukanda subscribe, share na comment, tukajya tubana mu gasobanuye ka buri munsi. Ubwo isafuriya irangije iramubwira ati rero mwana mutoya, ubu ngubu va muri rino shamba ugende, njye nkubwiye yuko nzajya mpora nkurinda. Iyi safuriya iramubwira ati ngaho safuriya nta kibazo, vayunjemo mbashe kuba nataha, sibyo? Barakwereka isafuriya yahise iza vuba vuba yihuse, iza kureba uyu mwana, irangije imujyamo nk'ibisanzwe. Hano ku rundi ruhande reka tugaruke hano mu bisagara n'ubundi. Barakwereka mudogo nuko nguko yahageze, arangije atangira kureba hirya no hino.
yahageze gutya n'ubundi nyine nk'umupfumu yigize umuganga ku ngufu, yabonye ibyo agambiriye kugeraho bitari gukunda, arangije yigira inama yo kuba umupfumu nyirizina. Arangije atangira kureba hejuru, atangira kuvuga ati Mana yanjye, aba bantu buriya nabo bajya bagira imana bajya bavugisha we. Uyu mugabo aravuga ati Mana yanjye, urabona yuko imbaraga mfite ziri ku mbana nkeya, nta kintu ndi gukora ngo kibashe kugenda nk'uko nagiteguye. Urabona imbaraga nari mfite hari ababashije kuzirwanya barantsinda, kandi none ko nari nkeneye kugira ngo unyongerere izindi mbaraga, biri buze gukunda, biri buze kugenda bite? Ati rwose nshaka kugira ngo ubashe kuba wanyongerera imbaraga, maze narangiza nkabasha guhangana nkomeye nshikamye. Ati kandi rwose ndakwinginze basha kuba wanyongerera imbaraga, maze nze guhangana n'uriya mwana mutoya nabonye ari we mwana uri kunzungereza. Ukurikire barakwereka igiti yari ari kurebamo cyatangiye kubirinduka ndetse gitangira no gutitira, bivuze ngo imbaraga ze ni hano ziba ziherereye, abakorera ni hano bavuganira. Ubwo ngubwo ijwi ryatangiye kuvuga riti rero kubyumva neza ushobora kuba ukeneye imbaraga, atariko imbaraga n'ubundi zirahari, atariko bisaba kugira ngo ubashe kuba wamara igihe kirekire muri aka kazi. Imbaraga ntabwo ari ngombwa ngo uhite uzibona aka kanya. Ukurikire uyu mugabo barangije baramubwira ati kugira ngo ugire imbaraga wongererwa biba bisaba kugira ngo uba umaze igihe kirekire, nubwo kiba kitari kirekire cyane ariko mo gake bigaragara yuko ufite uburambe mu kazi, kuko imbaraga baziguhaye ubu ngubu wagerageza kuzikoresha ibidakwiriye, atahubwo wowe gerageza uba urakoresha izo ufite. Ukurikire uyu mugabo arinjira avuga ati ndabyumva pe, atariko ndakwinginze kugira ngo unyongerere imbaraga. Ati kandi ndagusabye ndanagusezeranya yuko ari wowe muntu nzakorera, ndagusezeranya yuko ari wowe nzakorera ubuzima bwanjye bwose. Ni ukuri ko Imana mfasha unyongerere imbaraga, urabona yuko ziriya wampaye zitampagije nyagasani. Uyu mugabo nk'uko isafuriya yabivuze, uyu mugabo aje kongeza imbaraga. Uyu mugabo arakomeza aravuga ati ni ukuri ko Imana ndakwinginze mfasha, nta wundi muntu mfite nabwira, nta kindi kintu nabwira. Uyu mugabo arangije baramubwira ati aha genda utuze, ibyo turaza kubitekerezaho twebwe nk'abakurambere, turaza kubitekerezaho, turaza kugusubiza igisubizo cya nyaco mu ijoro. Ukurikire ubwo uyu nguyu arakomeza arumvira, bamubwira ibintu byinshi ndetse bamubwira n'amategeko agomba gukurikiza. Uyu nguyu arabyumva. Ubwo hano nta muntu bari kugambana, urabona yuko ari igiti kiri kujya kizenguruka kikavuga amagambo kugira ngo wemere yuko bya bintu binakaze, ni ukuvuga maze bakagusubiza mutari no kurebana. Ubwo uyu nguyu barakomeza baramubwira ati ngaho genda utuze turi buze kugusubiza. Uyu nguyu aravuga ati sawa, okay, nizeye yuko muransubiza ibintu bya nyabyo uko mbikeneye. Uyu nawe yaravuye kubaza abakurambere, yaraje kubaza abakurambere be. Umwana ari kujya kubaza isafuriya ndetse uyu nguyu nawe akaza kubaza abakurambere. Ese ibi bintu biraza kugenda bite? Reka dukurikire filime twitonze, turaza kuba twasobanukirwa. Barakwereka Arafa avuye kubaza isafuriya ndetse Mujyomba nawe hari ahantu agiye muri rwa rugendo rwe. Ageze hano maze uyu mwana aramubaza ati wa mugabo we urimo urajya hehe ukanava he? Maze uyu mugabo aravuga ati Arafa ni wowe? Aramubwira ati hari ahantu naringiye, atariko ndakeka nta kibazo kibirimo kuba ndi kugenda. Maze uyu mwana arije aramubwira ati izi nzira uri kunyuramo ni nziza, ntabwo ari nziza nako ntujya urakunda kunyura mu izi nzira, ati kuko wazazihuriramo n'ibibazo bikomeye cyane. Ati kandi ibyo ni ibyo nkubwiye wa mugabo we, kandi nunyizera neza uzaza kurama. Maze uyu mugabo arangije areba hirya no hino, areba izi nzira bari kumubwira, arangije ahita agenda. Umwana amusiga ahangaha, gusa umwana yaramuburiye niba ibyo yaramubwiye ari byo, niba atari byo ntabwo mbizi. Uyu mugabo aragenda, umwana asigara ahangaha. Uyu mwana uko yasigaye ahangaha, isafuriya yarangije aramubwira ati mwana mutoya Arafa, urabona Muyomba hari abazimu bagiye kuba bamutera, genda
ukoresha uburyo ki hari abazimu baraza kumutera nimugoroba, ukoresha uburyo ki uraza kumutabara, ukoresha uburyo ki uraza kumukiza abo bazimu, kuko bashobora kuba baza kumumerera nabi. Maze uyu mwana arangije aravuga ati sinone isafuriya kubona ndi umwana mutoya kandi bari abazimu bahora bagerageza kumbwira ngo ndi umwana mutoya ndeke kwivanga mu bintu byabo, urabona ndabikora nti kugira ngo mbashe kuba natabara uwo mugabo mbwiye mu Jyomba. Isafuriya irangije iramubwira ati oya mwana muto, ntabwo uri umwana mutoya nk'uko ndi kubikubwira, ati ahubwo uri umumarayika, wowe ntabwo uri umwana, uri marayika. Ntujye utekereza yuko uri umwana mutoya usanzwe, wowe uri marayika Imana yohereje hano ku isi kugira ngo uze kuba watabara abantu, urumva? Ati ubwo rero ntujye wumva yuko uri umwana mutoya. Maze uyu mwana aravuga ati sawa isafuriya, ndaza kubikora, ndareba niba ndahagerera igihe nkaza kuba natabara. Ese mu Jyomba koko abazimu baraza kumutera? Uyu mwana arangije ahita akurikira Muyomba ngo arebe n'inzira ari kunyuramo kugira ngo hatagira ibiza kumwatakiramo. Ukurikire filime witonze kuko nabibabwiye, iyi filime ngiye kujya nyibaha 2 ku munsi saa 12 za mu gitondo ndetse na saa 11 z'umugoroba. Mwese ntimujye muracirwa kwa n'uduce dutandukanye nzajya mbashiriraho. Ubwo barakwereka uyu mugabo yicaye hano yigunze kubera yuko uko yari gutekereza ibintu siko byari biri kugenda. Gusa uko uyu mugabo yicaye hano barakwereka umufasha we, umugore we, nuko nguko yavuye mu nzu aza kureba umugabo we. Umugabo we arigunze afite ibibazo byinshi bigiye bitandukanye. Umugore arangije abaza umugabo ati mugabo wanjye kuki wigunze, ikibazo ufite ni iki? Nkaba ndi kubona uri gutekereza kure cyane. Uyu mugabo yahise akangukira hejuru bisa nkaho atari yamwumvishe uburyo yafunguye urugi. Umugore arangije aricara. Ukurikire. Maze uyu mugore aramubaza ko ndi kubona wigunze, nkaba ndi kubona ufite ibibazo bigiye bitandukanye, ibibazo ufite ni ibihe? Ati mbwira mugabo wanjye, buriya ibibazo by'urugo twembe tuba tubisangiye. Ati ubwo rero nta mpamvu yo kugira ikibazo ukacihererana kandi ndabona ufite ikibazo gikomeye cyane. Maze uyu mugabo arangije aravuga ati niko bimeze pe, ikibazo ndagifite, atariko ntabwo ari ngombwa ngo mbashe kuba nakikuvangamo kuko wowe n'ubundi ntabwo nakikubwira ngo ugire ikintu bikoraho, ahubwo biransaba kugira ngo mbashe kuba nakituriza gusa, kandi nta nubwo ari ikibazo gikaze, nubwo atari ikibazo cyoroshye ariko nta nubwo ari ikibazo gikaze. Ati ubwo rero ikibazo mfite kireba njyewe gusa, ntabwo mvuze yuko wowe bitakureba, ntabwo mbivuze nshaka kukubwira nabi, ati ahubwo mbivuze nshaka kugira ngo ureke kuba wabyivangamo. Maze uyu mugore aravuga ati okay nta kibazo rero, niba bidakaze cyane nta biba birenze. Arangije aramubwira ati rero nkuko nabikubwiye ejo navuye hano maze ndagenda njya gusura mama Rafa. Ati nari nabikubwiye yuko amaze igihe arwaye ndetse ari muri koma nkuko umwana we Arafa yari yaje kubimbwira. Ati ubwo rero nagezeyo nsanga mama Rafa yarorohewe disi, nsanga ameze neza. Maze uyu mugabo aravuga ati ibyo byakumvikana se, usanze mama Rafa ari muzima? Ati ndakeka nawe uri kwikinira, ntabwo yaba ari muzima. Ati guteze? Kurikire. Uyu mugabo arangije aravuga ati mama Rafa ndabizi neza ko ari muri koma kandi ntabwo azavamo vuba. Barakwereka uyu mugabo arakomeza aramubwira ati nta kuntu mama Rafa yaba ari muzima, nzi neza yuko ibyo bintu uri kuvuga bitashoboka. Aravuga ati sinone yaba ari muzima gute ubwo mperukiye uko nasanze yari arwaye? Ati ntabwo yaba ari muzima nawe ibintu uri kuvuga sinzi iyo uri kubivana rwose. Ati mama Rafa ntabwo yaba muzima, urumva ibintu aborozi baba bari kuvuga? Baba bazi yuko isaha ku isaha wapfa, ntabwo baba bazi yuko bakira uburozi baguhaye. Gusa wa muntu we kuba ubu ize saha uriho ni imbabazi z'Imana, ntabwo ari kubwara imbaraga zawe. Ubwo rero ibyo ngibyo wagakwiye kubishimira Imana. Ubwo uyu mugore arangije aramubwira ati njyewe ibyo ndi kukubwira ni ukuri
kandi mbihagazeho. Nagezeyo nsanga mama Arafa ni muzima, ari kuganira n'umwana we ndetse n'umugabo we, ndetse bisa nkaho bari bishimye cyane, nkaho hari indi nsinzi bari bagezeho. Ati rwose bari bameze neza, bateranye nka famiye. Ibi nkubwira ni ukuri kandi njye mbihagazeho, kandi urabizi ko nta kubesha mugabo wanjye. Ubwo rero ibi nde kukubwira ni ukuri, dore ngo aratanga amakuru batamubajije, kandi aya makuru ari gutanga ni mabi ku uyu mugabo. Maze uyu mugabo aravuga ati bivuze ngo ni muzima, bivuze ngo ubwo ni muzima. Ese uyu mugabo arakora iki noneho? Umugore arabibona, ari gukoza agati mu ntozi. Uyu mugabo arangije aravuga ati ntabwo nabikekaga, ntabwo nakekaga yuko yaba ari muzima, ahubwo njye uko nabitekerezaga, natekerezaga yuko yaba yapfuye. Ahubwo numvaga, kubera amakuru ye numvise, numvaga bari gutinda kuduhamagara ngo tube twajya ku kiriyo, kuko mama Arafa numvaga atazakira pe, kandi we azi ibyo yakoze, gusa uyu mugore ntabwo abizi. Maze uyu mugabo arakomeza aravuga ati ntabwo narinzi yuko yaba muzima. Uyu mugore aravuga ati rero ni muzima, ukuri kubitekereza siko biri, ni muzima. Nagezeyo ndetse nsanga araho, wagira nta nubwo yigeze arwara. Uyu mugabo uko bari kubimubwira biri kumurushaho kumubabaza ndetse bikanamurenga. Umugore we arangije aravuga ati ariko ndi kubona utishimye, ndi kubona bitari kugushimisha. Maze uyu mugabo, umugore aravuga ati njyewe sinzi ukuntu ndi kubona uri kubyakira. Ati gusa njye ndabyishimiye, kandi reka ngire utwo nitunganyiriza, reka nigire mu turimo twanjye. Uyu mugabo biramubabaje bya nyabyo kuba yumvise umugore we, nako umugore wa papa Arafa ari muzima, kandi we yari yarasize yaramukugitse, yarazi yuko isaha ku isaha bamuhamagara bakajya gushingura. Reka tugaruke hano mu mashamba, barakwereka hano hari abari kujya inama. Uyu mugabo ari kuvuga ati rero nkuko nabikubwiye, umwana mutoya cyane witwa Arafa niwe ufite isafuriya. Uwo mwana nashatse buryo ki nazayimukuramo, byarangoye cyane, byarananiye, kandi nagerageje inshuro nyinshi, si rimwe cyangwa se kabiri na gatatu nagerageje kuba najya kuyimukuriramo, byaranze. Maze uyu mukobwa aravuga ati ibyo byanze rero nibyo nje kuba nashobora, nibyo nje kuba nashobora gukora. Uyu mugabo arangije aravuga ati nanjye ndakwizeye, nizeye yuko imbaraga z'umugore zishobora byose. Ati kuko uko byananiye ntabwo nkeka yuko ariko nawe byakunanira. Ati ahubwo wowe genda utangira aka kanya, reka nkwereke inzira ibuze kunyuramo. Genda, hari umugabo mushuti, w'iriya famiye irimo isafuriya. Wowe genda ubasha kuba wakegera uwo mugabo, ubasha kuba wamukoresha nk'igikoresho cyiza kubona, nako kiza gutuma tubona iriya safuriya. Aravuga ati nta bundi buryo numva twakoreshamo kugira ngo tubashe kuba twayigaruza atari ubwo ngubwo. Ndakubwiza ukuri yuko ntidukoresha ubwo buryo turi buze kuyibona. Maze uyu mukobwa bamwita Sifa, ni umudayimoni n'amagini gaba gafite amazina gitwa. Uyu mukobwa arangije aravuga ati rero nanjye nari ndi gutekereza kugenda nkabanza nafata uriya mugabo, nkabanza namunyweza. Ubwo ngubwo rero, ubwo mpaye uruhusha ndibuze kugenda, ndibuze kubikora, wumve. Maze uyu nguyu arangije aravuga ati okay, nta kibazo, igihe ni iki ngiki ngo ube wagenda, kuko ubu ngubu tugiye gukora nta miyaga dushizemo. Ubu ngubu ibyo tugiye gukora byo n'udutenda gusa, wowe genda ubashe kuba wabikurikirana uko nguko tubipanze, kandi nizere yuko ibintu biri buze kugenda neza nkuko tubishaka. Urumva, ntabwo nshaka kugira ngo iriya safuriya tuzayibure turi babiri, nshaka kugira ngo ibintu byose byangirize tubishyire ku murongo. Urumva mukobwa? Uyu mugabo arakomeza aramubwira ati uri gutinda, igihe ni iki ngiki ngo ube wahaguruka aha ngaho ugende, ni iki gihe rwose gusa kuba wagenda. Maze uyu mukobwa aravuga ati okay, ubwo sawa, ngiye kugenda kandi unyizere. Barakwereka umukobwa ni uku nguku yahise yinyabya, yarunamye ahita abura. Uyu mugabo nawe asigara aha ngaha
ukurikire. Asigara ahangaha mu bisagara, ndetse asigara ari kuvuga ku mutima ati wenda ahari ibyaba byarananiye wasanga uriya mukobwa we agiye kuza akabishobora, gusa ntabwo mbizi neza, sinzi, biragoye. Atari ko reka gerageze turebe, kuko agifite amaraso mashamukazi, ahari we wasanga ari buze kubikora. Isafuriya ye yaravugishije abantu ndetse yarabahumagije bya hatari. Reka dukurikire filime twitonze, turaza kwirebera. Nyabuneka nongere nkwibutse gusharinga iyi video ikagera ku wundi muntu, ni inkunga ngusabye, niyo nkunga ngusabye kugira ngo ube wantera, kandi ndakeka bitari buze kukugora. Ibyo ngibyo byarabaye. Reka tugaruke hano mu rugendo rwa uno mugabo. Uyu mugabo yaraje hano kwa Rafa, aje hano mu rugo gusura papa Rafa. Atangira kuza guhamagara, ari guhamagara ati papa Rafa, ati yemwe ba hano muraho, ukurikire. Uyu mugabo akomeza guhamagara ari kuvuga ati mwiriwe neza ba hano. Arakomeza arahamagara aravuga ati yemwe muri yo, ukurikire. Gusa akiri aha yumva mama Rafa aramuvugishije, aramubwira ati ni karibu. Uyu mugabo biramutungura. Ubwo ako kanya barakwereka mama Rafa yavuyeyo, gusa uyu mugabo yari yasize mama Rafa arwaye. Mama Rafa nuko nguko yavuyeyo, ndetse aza ari kumubwira ati ni karibu, aza ari kumubwira ati karibu hano, urakaza neza wisanga, ukurikire. Uyu mugabo arangije aravuga ati mama Rafa, ati warakize, wabaye muzima. Uyu mugabo arangije aravuga ati nukuri kw'Imana, Imana nishimwe kandi nihabwe icubahiro. Ati mbega ukuntu binshimishije, ati Imana niyo gushimwa kabisa, ukurikire. Maze uyu mugore aramwitegereza. Uyu mugabo akomeza kumubwira ati nukuri kw'Imana, mbega byiza, biranshimishije. Ati Imana yakoze igitangaza gikomeye cyane. Ati ibi nibyo bintu bya mbere byiza, kandi nibyo bintu byari binzanye hano kugira ngo ndebe uko merewe. Nukuri kw'Imana ndishimye kuba nsanzwe umeze neza. Imana ni iya mbere, kandi ubu ngubu dukwiye kwizera yuko Imana ikora. Uyu mugabo atangira kuvuga ibigambo byinshi, ukurikire filime witonze. Maze mama Rafa arangije aravuga ati nanjye nizera Imana, kandi nanjye nuko nguko naje kubona bibayeho rwose. Ati narakize, ati nanjye ubundi gushima Imana. Ati nk'uko ubivuze, Imana niyo gushimwa kandi ni iya mbere. Ati kuko iyo ataba Imana ntabwo nari nzi yuko nzakira pe. Nkubwije ukuri, ntabwo nari nzi yuko nzongera kuba umuntu muzima, ntabwo nari nzi yuko nzongera kuba meze uko nguko umeze sahizi. Ubwo rero iyo ataba Imana yo mu ijuru, urumva yuko mba narageze ahacecekerwa. Maze uyu mugabo aramubwira ati mbega byiza, ati nukuri kw'Imana, Imana ndayishimiye cyane. Ati kandi nishimwe. Ati si none papa Rafa ari hehe? Maze uyu mugore arangije aramubwira ati genda urebe hariya hirya. Ari hariya hirya ni hari. Uyu mugabo arangije aravuga ati reka nze nawe muvugishe. Arangije aragenda. Uyu mugore asigara ahangaha, uyu mugabo aragenda. Kumbi papa Rafa barakwereka aho yicaye ni ahangaha. Maze uyu mugabo ahageze aravuga ati boss umeze ute? Ati kuki uba waje kwihengeka ahangaha, vipi bimeze bite? Maze uyu mugabo aravuga ati mba ndi kwiruhukira mwana. Ati ahubwo ni karibu. Uyu mugabo nawe arangije araza yicara ahangaha, akurikire. Narababwiye ngo filime nzazibazanira ku bwinshi, none ndakeka ibyifuzo byanyu natangiye kubigeraho aho mubishaka. Ngiye kujya mbaha filime ebyiri buri munsi. Nkwibutse, nongere nkwibutse, ni saa 12 za mu gitondo ndetse na saa 11 z'umugoroba. Uyu mugabo ubwo yatangiye kuvuga ati papa Rafa, nukuri kw'Imana ngeze ahangaha numva ibyishimo birandenze cyane pe, kuba nsanze mama Rafa ari muzima. Maze uyu mugabo arigera avuga ati nanjye byarandenze, kandi nanjye ndishimye sahizi uko nguko uri kumbona. Ati nk'uko uri kubivuga. Ati nanjye ni ibintu byanshimishije. Ati kandi noneho isomo nigiye muri bino bihe nanyuzemo. Ati buriya ikintu cyo gupinga ntabwo ari cyiza cyane. Ati tekereza uko nindi gupinga umukobwa wanjye arafa.
ari we wankirije umugore, uko yari ari kumbwira ngo ninjyane mama we kwa muganga, tekereza kuko we yari afite ibyo gukora. Ubwo rero reka mvuge ngo ni Imana yamukoreyemo kugira ngo abashe kuba yazana umuti umugore wanjye akiri. Ati buriya mwana, gupinga ntabwo ari ibintu byiza. Ati uzi yuko umuntu wapinze ari we muntu wa mbere ubasha kugutabara. Ati napingaga uriya mwana mutoya nzi yuko ibyo ari kuvuga byose ari kumbesha. Atariko ndakubwiza ukuri yuko ari we Sahizi wabashije kuba wankiriza umugore. Sahizi umugore wanjye ubuzima afite mbukesha umwana wanjye mutoya arapfa. Maze uyu mugabo aravuga ati biratangaje. Ati kandi uriya mwana wawe mbona atari n'umwana, ati ahubwo njye mbona ari n'umumarayika. Wibuka uyu mugabo nawe umwana we yaramutabaye. Maze uyu mugabo arengera avuga ati ufite umwana utangaje cyane kandi ufite ubwenge. Ati ubwo rero Imana nta kintu itagukoreye, yaguhaye umwana mwiza pe. Ati kandi ujye ushimira Imana nawe. Tujye twizera Imana ndetse turusheho no kuyishimira kuko ibintu yakoze birahambaye. Wibuke yuko nanjye Imana yankijije narabaye ikiragi. Maze uyu mugabo aravuga ati nibyo koko tugomba gushimira Imana. Imana niyo gushimwa pe. Maze uyu nguyu aravuga ati ndakeka nawe warabibonye. Arangije aramubwira ati ariko mu kuza kwanjye, mu rugendo rwanjye, hari ibintu byiza, hari ibintu nabonye kandi bisa nk'aho atari byiza cyane. Ati kandi nta nubwo ngomba kubyihererana, gusa nkimara kubona ibintu nabonye ni ukuri ko Imana nagizemo n'ubwoba. Ati tekereza yuko nari ndi kugenda ngeze hahandi hagati y'irimbi, nawe nyine urahazi, namwe mwahabonye ndakeka. Ati tekereza yuko naje kubona umuntu ntabashije gusobanukirwa neza, ntekereza niba ari umuzimu niba atari umuzimu. Ibyo bintu biranyobera. Noneho ikintu cyantangaje muri ibyo ngibyo, tekereza yuko nahindukiye narangiza nkamubura. Ati ubwo urumva ibyo bintu nanjye birampangayikishije pe. Ibyo bintu ndakeka bitaraza kungwa neza. Uwo muntu nabonye ntari gusobanukirwa uwo ari we, ndetse ntekereza mbona anasa nuko wa wundi wabashije kuba yandoga yari ameze. Mbona asa nk'uko babazimu nabonye mu gisagara, mbona bameze kimwe neza nta tandukaniro. Ati Sahizi nkubwije ukuri, ndumva ubuzima bwanjye buri mu kaga, ndumva mfite ubwoba bukomeye ku rwego rukomeye cyane. Ati yuko ukuntu namubonye, nabonye ateye ubwoba bikomeye, nabonye atari umuntu usanzwe. Ati ibyo bintu nakomeje kubyibazaho na n'ubu ngubu. Ndi gutekereza ati si ahari ibyo bintu byo ntabwo byaza kungiraho ikibazo, ntabwo uwo muntu yaza kunkurikirana abaye ari umuzimu. Ndi kumva binteye ubwoba. Noneho nkongera gutekereza ese nongeye nkabikirage. Urumva wowe ibyo bintu Papa Rafa, urumva bitarimo ikibazo? Ni ukuri kw'Imana ibyo bintu birampangayikishije. Uyu mugabo arangije atekereza neza, arangije aravuga ati humura, Imana iraza kukurinda. Ati ndumva nta kibazo rwose, ndumva Imana irakurinda. Ati gusa ndikumva biteye ubwoba. Atariko uhumura, nta kintu uraza kuba, nawe uri umuntu mukuru. Kandi icya mbere ni ukwizera Imana yo mu ijuru, kuko nabonye yuko ishobora byose. Buriya ubuzima amazemo iminsi ni ubuzima bwanyigishije isomo. Uyu mugabo arangije aramubwira ati rero humura, nta kintu uraba, niyo yaba ari umuzimu nta kintu ari buze kugutwara. Uyu mugabo akomeza kumuhumuriza. Uyu ni umugabo w'inshuti ye, ariko ku rundi ruhande ni na bosi we. Arangije aramubwira ati rero izere yuko byose bishoboka, izere yuko nta kintu uraza kuba rwose, Imana iraza kukurinda. Icya mbere ni ukwizera, ndetse ukizera yuko mu ijuru hari umuremyi. Iyo wizeye ibyo ngibyo biba bihagije mwana wa mama. Ntuze kwizera ngo ibyo bintu by'imizimu biraza kukugeraho. Ati kuko dufite umurinzi. Sahizi nanjye ntabwo nari nzi yuko umugore wanjye azaba yakize, ndetse tukazaba muri izi minsi tukazaba turi kumwe tumeze neza, turi kumwe n'umwana wacu Arafa. Ubwo rero nawe tuza mwana, ndumva ibyo bintu bitagakwiye kugutera ubwoba. Ndumva ibyo bintu utagakwiye kubigenderaho, kuko ibyo bintu by'imizimu
nta nubwo bigikora cyane ku rundi ruhande ku buryo byaba biguhangayikishije bene ako kageni. Ubwo rero tuza uraza kumera neza. Maze uyu mugabo aravuga ati okay sawa ntaribi noneho, ati si none ku rundi ruhande ati ibijanye n'akazi bimeze bite? Ati ko ndi kubona muri izi minsi mfite agatara, ati nta kazi kaba gahari ukurikire. Maze uyu mugabo aje aramubwira ati rero ku bijanye n'akazi ati kubera yuko ibintu bimazemo iminsi nawe urabizi, maze iminsi ndi gufasha umugore wanjye ndi mu kibazo cy'uburwayi, ati ubwo rero akazi nikaboneka nzakubwira mwana wa mama. Ati kandi ntabwo akazi kaba gahari ngo ndeke kukubwira, ntabwo akazi kaba gahari ngo ngaha abandi ngusize. Maze uyu mugabo aravuga ati okay basi ntaribi. Ati ubwo rero nari nciye hano ngo mbashe kuba nareba ukuntu mumeze, ndumva no mu gifu cyanjye nkeneye akantu ko kurya, reka nerekere maze njye kuba nafata icyakura kuva mu gitondo dore yuko ntari nakoza ku munwa. Maze uyu mugabo arashira amubwira ati sawa ugira urugendo rwiza. Nuko nguko Mujyomba yahise yerekera ukurikire. Ubwo Mujyomba yaragiye, uyu mugabo nasigara ahangaha gusa barakwereka ko ari kugenda inzira ari kunyuramo, Mudogo nawe ari kuyinyuramo. Ukurikire filime witonze. Ubwo uyu mugabo arangije aragenda, gusa uko yahuye na Mudogo urabona yuko Mudogo ashaka kumwitambika. Uyu mugabo Mujyomba agerageza kumukwepa. Ukurikire mu kumukwepa Mudogo arangije aramukurura. Uyu mugabo ni umunyamahane agira akavuyo, gusa afite umujinya mwinshi nta wamurenganya. Arangije amushyira ahangaha, maze arangije aramubwira ati umva rero wa mugabo nkwihanize kandi nkwiyame. Arangije aramubwira ati sahize ukuri kumbona mfite umujinya mwinshi kandi ukomeye cyane ku buryo sahize ucunze nabi nanabasha kugutura. Ati icyo nshaka kukubwira ni iki rero? Arangije aramubwira ati ikintu nshaka kukubwira uriya muryango ubuzibukire. Maze uyu nguyu arangije aravuga ati si none ngiye ngutwaye iki? Aravuga ati ko ndi kwigendera hano mu nzira hari ikintu ngutwaye. Ukurikire. Maze uyu nguyu aravuga ati uri kugerageza kubafasha, uri kugerageza gukora buri kimwe cyose kugira ngo ufashe iriya famiye. Iriya ni famiye yanjye ndakwiyamye kugira ngo uyireke, uri kunyumva neza? Ukurikire. Ati yuko nukomeza kwikurura kuri uriya muryango, ati ngiye ndaza kukubwiza ukuri yuko uri buze kubigiriramo, uri buze kubiburiramo n'ubuzima bwawe. Nyagasani ese Mudogo we nako Mujyomba abije mate. Uyu mugabo arakomeza aramubwira ati ngiye nkubwije ukuri sahizi ndababaye kandi ikintu kimbabaje ntabwo ari ikintu cyoroshe. Ati nkomeze nkubwire, niba uri umuntu wumva amagambo ndi kukubwira uyiteho kandi uyashyire mu rwo rutwe rwawe. Uranyumva neza? Njye nukomeje za kwikurura kuri uriya muryango, ibi ni ibintu nkubwiye kandi mbikuye ku mutima, ndaza kukuzira kandi ninkuzira ntabwo uzankira. Uranyumva? Ibyo bintu nkubwiye ubyihanize ubishyire mu wo mutwe wawe. Reka nizere yuko ibyo nkubwiye ubyumvise. Urumva neza? Nongere mbisubiremo, nukomeza kwibanda kuri uriya muryango, nukomeza kuwugendaho nanjye ndakugendaho kandi ntabwo uri buze kunkira. Ati niba utanzi uraza kumenya mu gahe gatoya, kuko njyewe uri kubona ubu ngubu ntabwo ari njye wa nyawe, ahubwo njye wa nyawe. Uraza kumbona nukomeza kugenda kuri uriya muryango. Uranyumva neza? Arangije dore ngaramuhirika. Nyagasani ese uyu nguyu we abije mate? Uyu nguyu wavuga ngo ari kuzira iki? Uyu mugabo yamenyeye kuzira ubusa, arangije asigara ahangaha ari gutekereza ku magambo bamubwiye. Gusa uyu mugabo sinzi niba nawe uri kubibona, uyu mugabo ari kuzira ubusa. Ubwo Mudogo yarangije kumuhirika, arangije amusiga aho ngaho aragenda. Gusa uriya mugabo nawe urabibona yuko ari kuzira ubusa. Ese uyu mugabo we kuki abijemo? Urabona uyu Mudogo aziye uyu mugabo ndetse na babandi twasize bari gutekereza ngo
nabo baze kwegera uyu mugabo kubera ko ari kwikuruza kuri iriya famiye. Ese ibi bintu byo biraza kugenda bite? Ni ukuvuga ngo umuntu mugiye gusengera wa nyawe uri imbere kuruta abandi bose n'uyu mugabo Mujyomba yaragiye, gusa twe turi kubibona yuko uyu mugabo afite ibibazo kuko abari kumugendaho ni benshi, bivuze ngo abari kumuhiga ni akayabo. Ukurikire filime witonze wowe uraza kuba wasobanukirwa. Barakwereka uyu mugabo ari mu rugo ari kumwe n'umwana we Arafa, ari kumwe n'umukobwa we, aragira amuhamagara ati Arafa, umbwize ukuri, uriya muti wazanye ukaba warahaye mama wawe akaba yarakize, mbese ubwo muri make yabaye umukire, wawukuye hehe? Ninde wakurangiye uriya muti? Ese wawumenye ute? Mbwize ukuri, nuwe uriya muti wawumenye ute kugira uwe mama wawe aze kuba yakira? Uyu mwana arinjira amubwira ati papa, ati uriya muti kubera ko nyine nkunda kunyura mu mashamba ngiye ku ishuri, uriya muti niho nawubonye, ubwo rero nabaga ndi kugenda narangiza nkawubona, niho nawukuye, ndangije nza kwigira inama yo kuba nawuha mama kugira ngo aze gukira, kubera yuko mama wanjye ndamukunda. Maze uyu mwana aravuga nako uyu mugabo aravuga ati oya Arafa, winshushanya, mbwiza ukuri, ku buryo wagenda ugahita utekereza ngo uriya muti niwe uri buze guhita umukiza. Ukurikire, ati gusa mwana wanjye pe, uratangaje pe, uratangaje, kandi ndi kumva saa izi ngizi umuntu yakugira umuganga maze ukazajya uvura n'abandi bantu, sibyo? Ati ugiye kuba umuganga maze nurangiza uze kuba wavura abandi bantu, ku buryo n'abantu bashaje baraza hano kwivuza, ndetse nkababwira yuko mfite umwana muto uvura, sibyo? Ati kuko ubu bumenyi ntabwo wabwihererana, ubu bumenyi rwose ukwiye kubusangiza n'abandi. Maze uyu mwana aravuga ati oya papa, ibyo bintu ntabwo nabikora, uriya muti icyatumye ngubona nuko naketse yuko ari we wavura mama wanjye, kandi abantu bose ntabwo barwara nk'uko, ntabwo bazarwara nk'uko mama yarwaye. Ukurikire, maze uyu mugabo aravuga ati ariko uzi ko ari byo? Aravuga ati Arafa, mwana wanjye ufite ubwenge, ati kandi icyo kintu ni ikintu gituma ngukunda cyane, ati kandi ngoza ku mutima mwana wanjye, ati Arafa ndagukunda birenze nuko ubitekereza, ati icyo nicyo kintu ngukundira, kandi nkaba nshima n'Imana yuko yampaye umwana ufite ubwenge nk'ubwawe. Ati ndakeka nta kintu uzakenera ngo mburane. Arafa nongere mbisubiremo, ndagukunda cyane, uri umwana w'igitangaza. Ati wowe umeze nk'akamarayika gatoya Imana yanyihereye, dore uyu mugabo ngo aratangira gutakageza uyu mwana we. Uyu mwana nawe arabyumva, umugabo akomeza kumubwira ati Arafa, buri kimwe cyose uzajya urakenera nzajya nkikugurira, kubera yuko nawe uramfashije unkiriza mama wawe, urumva? Buri kimwe cyose uzajya ukenera uzajya umbwira nzajya nkikugurira, nta mutima mubi. Ati kandi nongere mbisubiremo bwa gatatu, ndagukunda cyane, nakupenda sana Arafa. Maze uyu mwana aravuga ati papa, mimi nakupenda sana, nanjye ndagukunda, narababwiye ngo n'indimi nzazibigisha, ubwo rero n'igiswahili ndaje ngo nkibigishe. Uyu mwana arangije aravuga ati kandi ngohoza ku mutima, nanjye nzakuba hafi ubuzima bwanjye bwose. Maze uyu mugabo arangije aravuga ati okay, ngaho genda uje kuba wareba mama wawe niba ameze neza, nurangiza nawe ubu muganiza, sibyo? Ngagenda ubu uramufasha n'uturimo two mu rugo, dore ko atari yakomera, ndetse ubashe no kuba wamuba hafi. Maze uyu mwana aravuga ati yego papa, nta kibazo, reka ngende murebe. Uyu mugabo asigara ahangaha, gusa nawe arabizi yuko afite umwana w'igitangaza, kandi ndakeka nawe wabyumvise uyu mugabo abivuga, ndetse n'isafuriya ibimubwira. Uyu mugabo ubwo yasigaye ahangaha, Arafa nawe aje kureba niba yaba yafasha mama we uturimo two mu rugo. Niko papa we yaramubwiye ngo dore yuko umugore we atari yanakomera. Ibyo ngibyo byarabaye, reka turebe aho bagiye kutuzana. Kumbi ahangaha batuzanye iwabo kwa Mujyomba barakwereka hari wa muzimu w'umugore, nuko nguko yahageze
ese muyombo aramukizwa n'iki? Tuzahurire muri episode ikurikira. Ndabashimiye cyane mwebwe twabanye muri iyi filime y'uyu munsi kandi ndabakunda cyane. Ciao ciao.